agahanga. Siko wicaye mugabo, turarya. Abandi baba bazindutse bari gushaka akazi, wowe uzindutse wicaye mu mvura. Ubu uzi ko umuntu aragiye? Si wabuze kujya mu kazi, wari uzi ko turagiye? Naragushatse sikanga waranjana. Niba nagushatse none bivuze ngo none ndujya urajya gukora? Cyambere tubiriwe mu rugo, ibintu wanyaye wabyanditse. Iki? Ibintu wanyaye wabyanditse. Iki kigore kibaga kizima. Ubu kuvuga utinyuka avuga ngo nyaraga ku buriri, ubwo ngo watambukaga kumva yavuga. Ubwo ntabwo unyaragaho. Uraza kwirirwa uri guhindura iriya matera tena. Ujyane mu ngari zanyaye, niba udashoboye kwandika ibintu byanyayeho. Gore ruba gute? Burya byakuze kubyumva. Wewe nk'umuntu muzima watambuka kumva kuvuga ku magambo ngo kunyara ku buriri. Nyayibura yamfata gute? Ndagira ngo Nkaba ndi kukubeshyera. Uzi ngo utakwaje ngombwa ngo bivuga wari wese abimenya, abapfuye n'abazima bose bagenda bari kubimenya. Vuga ngo bagize umugabo uturuka ku ruhande akazanga kuvuga ibyo bintu byo kunyara ku buriri, uriya yavuga. Ubundi wowe wibaraga mu bagabo. Uzi ndago ndumugabo nyine ukora ndimbwa ngiye. Wirirwaga wicaye, abandi bagabo bagenda gushaka akazi, wowe ukirirwa wicaye mu mvugo uri kureba umugore wawe mu maso. Amafaranga ko atari kwiyongera, abakiriya umunsi wabaye iki noneho ko batari kuza ngo buri munsi ntabwo bari kurya? Se igeze mu ryari? Uyu munsi ngomba kujya kurangura, ndazi ndabona zishize hasigayemo nkeya. Umugabo muzima utashaka akazi nk'abandi bagabo. Tashaka akazi kazima se wowe kutagiye kugashaka, wowe kutagiye kugashakara. Wowe kugashaka ndago. Mbega muracyura nose kutagiye ku kazi, abandi bagore twagiye mu kazi, wowe kutagiye ko Umugore niwe gushaka akazi kandi umugabo. Umva kubwiza ukuri wa mugore we, usiga uranzuzugura. Usiga uranzuzugura. Usiga uragenda mu bandi bagabo ukagenda ngo umugabo wanjye ngo iki n'iki ngo iki n'iki, ukagenda ukurondogora uri kubandegera ni ba papa ni ba mama ni Wazaba umugabo muzima anyara ku buriri. Ngaho nyumve nizira barakukabuza, sinzi n'ibyo ari kuvuga. Ubwo wageze umugabo utandukana kuvuga iryo jambo. Sora biriya bintu wanyara rero ubyandike hakiri Ngaho mva kare. nibyo ndi kwangana ibyo ari kuzana. Bireke barabyandika. Ntabwo uzi Barabyandika. kumesa, uzi kunyara gusa, kwirirwa wicaye mu mbuga, uzi gushaka akazi. Njye nzisubira mu rugo. Ngize imana ugasubirayo ngakirunga mu Abundi mabanga. surambahira. Kandi nukuri kumana tuzashwana wa mugore we, ndakubaga ariko uzatuma Hari igihe tudashwana. Ndakubaga. Mba nifashe ngakurambura akaboko ngo ndakagukozaho, mba nifashe nikomeje ngafata umugore sindamukubita, ariko urandambiye wa mugore we, ndakwirukana ugende. Wibeshye ubwo urugi bwose iwanyu. gusa. Biriya bintu by'unyaraga nzabisora mbyane mu mudugudu. Ngaho nyumvire, ninde uzagukubita zara uzagukora we. Ugasa gusa abagabo ukagira ngo narashatse, sha nararushye. Nakomeza wivugire kandi nzajya kukureka kuri nyoko, ngeze mbwira nyoko ngamukureka nkamubwira ifite ibyawe byose. Muzabibwira amaboko ndabona mugasi kunyaraga ku buriri. Narangije kubimubwira kuko kunyara kwawe ku buriri ngenda aranda. Ntabwo kugira ku munwa none uravuga ko nyaraga ku buriri njyewe, kandi ikigore nzagikupita njyewe uraza kuvuga ko nyaraga ku buriri njyewe. Uzi kuraga. Ubu ugiye kumubwira ufite ukuri, buriya bimubwiye mu buhe buryo? Buriya waricaye uramubwira ati mama rero umugabo wanjye nacuba anyaraga ku buriri gicucu kerende mato akigwagiwe, undi wakagenda nyoka akubwira uko abandi bubaka ingo. Nasajya ko nika biriya bintu wanyayeho. Gicucu mva wakigore ngubwize ukuri. Bindese. Hajya nagukupita nkagucinya nkagusangira ukatujya iwanyu kwa nyoko kano kagoje kumvara. Yishyuriraga inzu none nta rwango zawe n'ubu. Ushaka inzu se ubwezi burindwi ejo bundi wayishyuye na mezi mazi wayishyuye, njye kwaje nyuma amezi 3 nagishuraga njyewe. Ariko ni njye nayishyuye. Cyangwa karuko nagize ibyago zimbe ngiye mu kazi ndakono njye nayishyura njye none. Akazi wowe washobora akahe kazi? Kuki uzi no kwicara no kunyara? Urugore ma iki gihe naragushatse cyangwa waranshatse none njyewe. Ndamukubita ndamumena igihaza ndakibarura mbese ngo ni Nyerere ndayama berega ndamuvuniza umuheto kangamuriza ubwoba ndamwica njyewe mbese ngenda umwana ibirayi irangise imuhereza ibiro 2 ibiro 2 mutumye 5 ngiye kumuvuniza umuheto ndamwasaguza bite mushanyaguza mabyiguse yakanyerera mu mase ngo ni Nyerere Nyerere yakanyerera mu mase ndamwica kaburetse. Kumesa ipataro iramesha mu kanya nijoro. Baraho manwa ngo karaza. Ujye urihangana nararubikuyemo ba. Vaho nukutambuka. Impuzu yawe. Nzurake mu nzu. Ahubwo wowe genda. Ndavuze ngo nzokere mu nzu. Njya gushaka akazi nk'abandi bagabo. Mana yanjye. Uratonda urasakuza. Injira mu tujye gusura biriya bintu byanyayemo. Tunzorera udushyira hanze tube turi kumwe. Genda ugusohorere. Wowe nose turi umugore wanjye. Uzi ko utagira akazi. Sura ira matora uyisa buri buyanike mu nzu ndagenda ndarara. Nzi ndi wadusohora nyine. Hasi ndakurangira kuri matera. Mu nzu yandase ndasafasha barakubeshye njyewe. Urayishyuraga se? Ndishyuraga se kuba uyishyuraga ubwezi burindwi wishyuye, ejo bundi wakwishyura rimwe na rimwe byatuma uri kumenyera njyewe. Uri kumenyerara inzu yanjye ko nasanze nyishyuraga neza, nawe ukishyura. N'abagabo b'iki gihe, ni ukuri kw'Imana, basigaye banziza. Ubwo se ubanagura umugabo? Nzi ndi imbwa, ntabwo ndi umugabo nyine. Wabyivuze. Ntabwo mfite umugore none njyewe, nubwo ari ngirwa mugore. Rundi ruraho rurasamye, rujyaga mu kazi gatanu, rujyaga mu kazi kangahe mu cyumweru gusa. Urundi ndirwaha n'akanyama, kora ruraha ibishyimbo, igipate n'umuceri, ibijumba, ndirwaha n'akanyama n'umusina gumwe. Bandi bagore bajyaga gushaka akazi, uragenda, bandi bagore barahaga bagahaha n'inyama, nawe urahaga ibishyimbo gusa, igipate, imiceri, ndakanyama, ugahaga kuwa gatandatu gusa, kuwa gatandatu gusa nibwo abandi bajyaga inyama. Abandi bagore barahaga inyama buri munsi, abagabo. Ubunyobwa nabwo byose bararangurira rimwe. Mbo. Ngo kubura iki? Isukari, amavuta, ikibazo byose bigomba kuba bihari. Umuceri se urahagije? Nta kibazo, umuceri urimo. Ji nayo aza kurangurira wenda akandi kajage. Gushaka babahiraga inyama n'ibyo bishyimbo, ntuzongera no kubijya mw'iyi nzu. Nta no kurongera. Babonye n'abajyana da, babonye n'abajyana. Zumariye iki wowe? Umaze iki? Urutwe wapfuye wowe. Bwabubwirwaga buraga. Bari aho karasamye, ntacyo kamaze. Ningira abagore bazima bahaga, abandi barahahaga bakaza bagasanga abagabo bicaye mu rugo. Urwumva, dore ngubwire n'ukuntu uzajya. Umva, reka nkubwire. Umva, Uzajya banza nkubwire. kumboraho gusa, ujya vuga utari kumboraho. Umva, banza ngubwire. Abandi bagabo rero bavuye guhaha barazaga bagasanga abagabo bicaye hanze, bakaboza ibirenge, uri kumva, bakaboza. Yanyaye ku buriri. Bari ko bushaka iki koko? Dore izuba ryavuye, sora ya bintu wanyayeho byanyu. Ko ngukundaga. Kundaga? Kumba ntagerageje ngo ndakinda, umva, ndakoze ngo tubane neza, waretse tukabana neza mu mahoro. Urukundo rwinshi nirwo rutuma unjyana ku buriri. None, reka nanjye ndaga ari njyewe, ndaga ari njyewe, ni ukuri. Nini? Ariko ugabanya rero, bateganya n'abakumva yageze nk'umugabo mugenzi utambuka hano. Ukirirwa wicaye mu iyi nzu, ugiye gushaka akazi ntiwakora. None njye ndi inzanga, njye ndi inzanga. Urenze n'inzanga, uri n'inganda. Ni izina rye ngo munyumve no ngo ndi n'inganzo. Ndamusataguza sha, ndamwereka ukuntu ngenda ari imbwa ngo haburetse njye burandagaza karate nize bundi muri dirikani shita muri bintu nize, arabizi njye mu Buhinde mabere. Ndamusataguza sha, ndamushanyura haburetse njye ngiye kukwereka, ndamuha amabere ga nyina. Ngiye kwicara ngo ndeze amagambo neza ajye banza gutunura. Mbese wangubi. Ndagusanyura wakigore, nyamara urugo rufite ikibazo. Murebe aho usigaye uramenyera, usigaye natuje. Utabwira umugabo nari kuzongera kungozaho urushyi, umugabo utazi kwishyura inzu, uzi kunyara ku buriri gusa. Waje se ndayishyura wakahunyira ngo Utari kuyishyura, kumbara. byagenze. Uri kumva kakavuna muheto nizo nyuma ongera uvuge ijambo rimwe n'urita. Turajya no mu mudugudu ahubwo. Gukora iki mu mudugudu? Gukora kugira ngo bigende utari njyewe. Mwa babyeyi mwe, ni ibiki biri hano muri kundebera? Ni ukuri kw'Imana, biswe nigira mu nzu gusa, sinzi ibyo nshaka. Uri kwinjira mu nzu se wishyuye? Murebe. Ndagira zo kwishyura. Mundebere. Wayubaha. Mundebere nizajya Imana wa mugore wakundamo rukava mu nzu ngiga mu Igihe nzu. bazi kwirirwa baratesha abantu umutwe, kugira bajya kwinjira mu nzu ya nyuma. Ihe. Ntabwo uyu munsi urongera kwinjira mu iyi. Mundebere ni izina ry'Imana, wareka kigira mu nzu yanjye ngajya kwiryamira, ko saa 6 zigeze nkajya kwiryamira. He. Reka kwirirwa yenda kurizageza n'abayobozi nabo bakwinjiza mu iyi nzu, babwire Ni kutugera. kimwe mwa babyeyi mwe ngo mundebere n'izina ry'Imana. Nawe kwirirwa urajya gushaka n'akazi. Ndamusataguza, ndamufata mutemagure sha. Nyerere, nyere wange geraho, nyerere gakubita umutima ku ibuye cyangwa usanyura hano ugiye guhereza amabere sha. Buretse nyerere, nyerere amabere y'ifuku, vayo hano ndakwicisha imihini ngewe. Wakiwe kuri gusakuza. Kasakurize mu kibuno cy'imbwa, kagendesha ibirenge mu nshinge. Mbo vayo hano umbwire ukuntu ngenda Utaka umwana vuba, bye. maheru ngenda tuma umwana ibiro 5, rimwe, kabiri, gatatu, uzi kubara wowe? Wasanze ari bingahe? Ibiro 2 nibyo umuhaye. Mwabitetse? Jewe umugore wanjye arya ibiro ikiro n'igice, ngarya 2 n'igice n'umwana ikiro. Nyine mwabitetse. Urambwira gute kuri duhereza ibiro 2 maheru? Uze kankubaza. Ndagusanyura. Wowe ufite umunzani wawe? Ehe, giraga imikino hano. Wabipimye usanga bituzuye? Ibiro 2 nabyipimiye. Wabipimye? Ufite umunzani? Waranyibagiwe. Wese uracuruza? Jewe. Ha, Urazi? Turagagabana. Kuno ikigore kirumvagara kandi twapfa ubusa, Uyu munsi. ariko twapfa ubusa ngo ubwize ukuri, ngo ubwize ukuri, Imana yanjye. Nyiri inzu nurayikwinjizamo. Uramenye usiga uramenyera niba nuko ndakikunyuka ngo ngukubite. Kwijyana no gusanga no kwirara. Waducucu si umaze gutwika ikirago nararagaho matera ngo nukwazanye usore uzi ngo wayikura mwiyi nzu. Nagicitse si cyo nakimeze. Rarya kage ndago wayikure muri nawe ngurahira. Uragenda uragenda urongera ujye kwa nyoko uvuna umuheto. Amagi turagabana. Agapasu. Ose uracuruza? Turagagabana da. Gigi, tonde. Rwose ni noti turasa Dore, turakabiri. Dore. Sose buretse mubaze. Njyewe Mwana natumye wawe. umwana wamwimye ibyo namutumye turagagabana. Nta birayi yazanye? Ibiro 2 se. Si ibyo se wabishaka si ibirayi. Namutumye 5 turapasa. Namaha ibiro 5. Bwaga imikino hano. Wowe nakubonye. Turagagabana rwose. Uragabana nande uracuruza? Turagagabana. Uragabana nande? Mbereza ibintu natumye umwana cyangwa se tugagabana dusatu. Uracuruza? Do. Wari undebere. Wari undebere njyewe. Njyewe wari undebere. Nyerere. Nyerere ugiraga imikino. Nyerere kandi nyerere. Njye nyerere. Njye nyerere. Nyerere. Mundabare. Aranyishe. Andizije ibyanjye, amboye ibyanjye. Muri kubibona ari kumbora ibyanjye. We ngukubita na yawe. Ari kumbora ibyanjye. Ni gute umuntu aziraga ibyo rero? Ngenda ndi kurwana, simuhari. Simuhari ngenda ndi kurwana nawe. Ngenda ndi kurwana nawe. Haguruka ugenda, haguruka ugenda. Kandi ndakunyuka. Hagera kurokora mwana matama ngo ngukubita kugira ngo utazabona ngo tujye kumenyana na Joe. Kuri umugore wanjye bikwa burenda ngo Ariko kugukubita gushaka. kuzana ubona nawe rwanyi. Takambeswa nega mu nzu. Iki kigore ngo wako umugore ngakigira kwijamira njyewe wana kakaje kujamira. Wana kakaje kwijamira mu nzu. Genda ujya kubisora uze ubone uburyo. Yego rata. Yewe siko mbona iwawe bitoroshye byagiye ute? Ni umugore turi Yewe kugira. madamu ukomere. None si mbona uyu mugabo uri kumukubita ngo akana. Wose utaye uturutse. Turi kuganira. Iyi ni inshuti yanjye. Ni inshuti yawe mu bwenge. Madamu Sheri. Inshuti itagiraga inama. Dore usanze Sheri wanjye rero. Umva mama azakubwira. Tubayeho kunganirana. Nibyo, usanze Sheri wanjye rero turi kwiganirira Yego, utuntu tw'inkundo. Mubwire no Kubwira ku bintu Amafuti y'abagabo ngo nibwo buryo bwabo. Mbwira wasanga kosha. Abuti isoko nzikana n'inama kwagira nawe uri. Mbo nzigi. Nawe ubunyarwanda. Reka tugende rero Sheri ubwo rero bikore kuriya siko. Sheri wanjye tubanye neza ndakibazo. Nyine njye nagiraga ngo mani sinaguhamagaye ndikubwira ko mfite amacupa 2 tugiye kuyasoma. Reka Ariko manzi umbwire icyo Rero ugiye kunywa inzoga. ntacyo turi gupfa. Amatirandira. Umugore wawe. Mungu wako ashara brakata shatwana unyara he? Hehe muri wese Acha wagizanyara. tukaribishe. Amubwira ko unyaraga ku buriri. Hoho Umusore akubaga muzima. Ufite ubwenge. Yewe we bandi Biziranye bakubwira. Nta nama mubwirana ni ukugenda. Hoya reka ngubaze. Kunyara Ntabwo beza. cyangwa we niwe uhanyara akagira. Dore izuba ryakoze gira ubyanike. Ndari kubyumva ariko none nzigi tugende. Oya Ewe wewe umugore bari kuganira. oya wifatiranya yuko nje kugusura niba ari wowe Bakubwira. Genda kure. anika ibyo bintu. Be baranika se njye yabaye. Abisora se byanike. Umva rero niba unari n'inshuti ugira ngo ugire inama. Umugabo aheraga mu gitondo yiriwe mu rugo reka kumva Mvomba umuntu nakubwiza ukuri. Yego se. Kanigende man. Ariko ye ntabwo nabyumva. Urambereza ibyanjye. Mbereze vuba. Mbereze ibirayi natumye. Uracyafite akantu? Njye simfite akantu. Ariko bimbereze ntabwo ufana utabimbaye. Ibiro watumye Ni umwana ibiro 5 muhaye 2 mbereza vuba. Ufite umunzani Ale wawe. tugende tujye kureba mu nzu yawe. Tugende. Turebe umunzani gwawe niba ari muzima. Kaji sindagaturi. Njye niviriyemo simuhari. Niviriyemo. Njye ndi kurwana nawe. Genda Njye ndi kurwana nawe. Ubundi bwo katubishyira hesha ko katiyongeraga n'ubwo bugufi bwako. Akana k'imbwa gafite ibiro rero kanarangaragwe kandi nzi ko ngiye kugaha amabere y'ifuku. Shari kundebera ukundi wahita yanjye kayigize di. Sha andeye umujinya nenze nzagutera ibyuma ari kaburetse karuko nihanye gutongana. Sha karambabaje kayiciye wahita burya gafite ibiro akana k'imbwa sha. Ariko sha karibonye buretse nzakwemeza umunsi guzaba gumwe. Ubwiza ukuri iki? Ndimuze ndimuze kumenyera mu rugo rwanjye. Utakirandaza abagabo wowe. Utakirandaza abagabo. Urangira kungora gusa urambura. Kwirigura nyara. Nicecekere, Uzahera kwa mbere kunyara. uri wicaye mu rugo. Nagushaka akazi nk'abandi bagabo. Zaba dusura mw'iyi nzu. Sesha Ubu ugiye kunywa inzoga se uzi Dore mugabo uri kumva ako kantu ari kuvuga ngo nanyaye ni akadomo. Gakeka uburyo inzoga ukagera Ako kantu ari kuvuga ngo nanyaye ni akadomo kangana gutya kandi. Ako kirirwa Ni akadomo akadomo. Ako kirirwa aravuga. None ngo nanyaye ngo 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 nanyaye ngo ngo. Ukwereka ubwanjye. Yewe, Giraga bose ni gutya kimwe, kubera ko yewe. oya, Mwese muri imigezi kimwe. tuza kuko abantu baratandukanye. Ngewe ngira gutya ngahita mbahindukiriza umwana, tuvuga ati dore wa mwana wawe yanyaye. Ngo nawe yarabyaye umugore wawe ugeze uru urabyara. Wamubyaza se? Yabyaraga se? Se shaho si umuntu akagira Ndarubwira ngo mugore wabyara. N'umugabo yakubyaza sha. Ndabwira ngo mugore wabyara, ngo reka reka wabyara piriri, nategereje ko abyara ndaheba. Usohoraga amahuri. Umva rero, reka mbabwire, nibwira Umbikira mwana kwiza akagare. mu rugo rwanjye, mushorane mugende Oya, mwese. reka ngore, reka mbikira akajye Urukundo gore. ubundeje abagabo. Abagabo se mwese muri abagabo? Wa mugore we, ngo ubwize ukuri nizeye Imana. Wambaye ikiraka. Ndababaye. Ngenda guterera iya babiri. Inyana ye mwana. Umuvuna muheto ugendana n'inshuti. Aho hantu Inshuti yo kutabyara rero niyo. N'uyu mugabo Utabyara kwa mwana ndagakora muri iri w'imboga. Ngo utabyaraga. Utazanzuzwa mu rugo rwanjye kagucinya. Wa mugore. Wa mugore wa papa. Yemwe basekurira. Wandeka kugenda. Aragana utabyaraga ubundi na mwanya nawe kubera Reka umugabo mwa chéri. Umva, reka nkubwire. Ibyo chéri. Nk'inzu. Kuba inshuti ari uko wabyaye uwo wabyaye, kwirigura inzoga zanjye gusengerera utabyara. Niburana. Shabro, genda ukore test sha, genda ukore test uzambwira. Ari kuzahura n'umugabo utarinze akaguha nyoko wambuga. Sohoka bakubwire. Ubundi woguha nyoko ngenga abandi inshuti nawe nzi ngo warabyaye ufite abana, kunyara mu buriri wabigize umwuga, atashye sha. Zurwe ibintu bukoze. Bazisubire. Zurundeje abantu. Ubutaha tuzajya mu mudugudu kugira bikemure. Ndagiye nanjye nimugoroba ninze nizera ry'Imana do ndenge n'umuzaranga urenge ndagatwika biyaye Imana ndagapakira ngi inzu ndagura nyarama ngubwize ukuri jewe. Kugira inama waguma. Ge mwaherege mwahere muri kumenyera najo.